kandi Kigali uwo munsi abasirikare ba leta FARC bateye ibisasu kuri stade Amahoro hapfa abantu 19 bari barinzwe n'ingabo za Minwari. Ibitero byarigabanyije ikindi kijya ku batutsi bari bagiye ku wundi mututsi witwaga Kabira. Igitero cy'arabazamu kibajyana ku muhungu wa Gatarabirwa witwaga Vicente. Ibitero byabategetse kwicukurira abatutsi barabyanga. Interahamwe zitangira kubacukurira ariko ubwo no kwa Kabira batangiye kwica. Icyobo cyo kubajugunyamo batangiye kugicukura saa 8 batangira kubica mu masaha 11. Batangiye kwica bahereye ku bana b'abahungu bambura imyenda ababyeyi. Noneho bagahambiranya aho abana nk'uhambira inkwi. None habicanye bakikorera abana nk'uwikoreye umutwaro bakajya kujugunya muri cyacyo bari bazima. Barishe barangije abana bagera no ku bantu bakuru barangije cyacyo baragitaba. Nubwo imirambo yabaye myinshi ntikwirwe muri icyo cyo bimwe igasigara hejuru. Insinzi TV. Ku itariki ya 19 mata mu mwaka w'1994, genocide yakomeje mu gihugu cyose ikomeza kandi mu mugambi karabutaka wo gutsemba abatutsi bose. Kugira ngo ntihazasigare n'uko bari inkuru. Uwo munsi rero habaye umwe mu bwicanyi bwakorewe abatutsi mu zaho za prefegitura za Butare, Gitarama, Gikongoro na Cyangugu. Uwo munsi rero nibwo Perezida Dr. Sindikubwabo Theodore ari Butare yavuze disikuru rutwitse isaba abanyabutare gukora ubwo yari yitabiriye ishyirwaho rya perefe mushya wa Butare wo gushyira mu bikorwa genocide. Uyu munsi wa tariki 19 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 nibwo leta yabicanyi yise y'abatabazi yateguye genocide yakorewe abatutsi ikanayishyira mu bikorwa. Yakuyeho ku mugaragaro Perefe Habyarimana Jean Baptiste wari uragerageje gukumira ubwicanyi muri Butare nubwo nawe yahigwaga kubera ko yari umututsi. Imusimbuzi Ntagondwa Sylvain Nsabimana. Uyu Nsabimana yari umwishyaka rya PCD yabaye Perefe wa Butare ayobora ubwicanyi hagati ya tariki 19 z'ukwezi kwa kane kugera tariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994. Yafatiwe muri Kenya ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1997 mu kiswe Operation Naki. Aburanishwa n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho Rwanda rwamuhamije icyaha cya genocide ahanishwa igifungo cy'imyaka 18. Perefe Sylvain Nsabimana yafatanyije na Paulina Nyiramasuhuko, Shalom Arisene ntaho bari, Rwamakuba Andre, Sylvain Nsabimana, Alphonse Nteziryayo, Joseph Kanyabashi, Ladislas Ntaganzwa, Irinda Yambaje hamwe n'abasirikare barimo Majoro Tarisisi Muvunyi na kapiteni Ildefonse Nizeyimana bari abayobozi mu ishuri rya gisirikare Butare ryitwaga ESO. Uwo munsi rero nibwo perezida wa leta yabicanyi Theodore Sindikubwabo yahamagariye abanyabutare kurimbura abatutsi kuko leta yabicanyi yari yarashyize ingufu mu gukangurira abaturage kwica abatutsi. Mu ijambo rye Sindikubwabo yahamagariye abaturage kwitabira ubwicanyi ngo ntibabe bantu bindeba. Uwumva avuga ati nge ntibindeba, nge nifite n'ubwoba, natubise abakozi bandi beza bifuza gukorera igihugu cyabo barahari. Abo bagambanyi bagiye kwiga imbunda zo kuza kutumara, murabazi igisimbazi, ubazi n'abatubwire babadukize. Nk'uko rero minisitiri w'intebe yabwiye ati intambara tugomba kuyirwana kandi tukayitsinda, tugomba kuyitsinda kuko yavuze ko ari iya nyuma. Ndifuza ko mwajya mutwumva mugasemura imvugo yacu ku buryo iba yavuzwe, mukumva impamvu tuba twavuze dutyo, buri jambo mukarisesengura mukumva impamvu riba ryavuzwe rityo ntirivugwe kuriya, nuko turi mu bihe bidasanzwe. Nyuma yaho abasirikare bafatanyije n'abahutu bo mu mutwe w'interahamwe bishe abasivili benshi b'abatutsi bari batuye Butare hamwe n'izindi mpunzi zari zaturutse mu tundi turere tw'u Rwanda. Bamwe mu bitabiriye uwo muhango wo gushyiraho perefe mushya wa Butare harimo abagize guverinoma y'abicanyi bari banasangiye ibitekerezo byo gutsimba abatutsi nka Mugenzi Juste, Mugiraneza Prosperi na Paulina Nyiramasuhuko. Nyuma ya disikuru ya Sindikubwabo abatutsi batangiye kwicwa mu mujyi wa Butare no muri komini zose z'iyo perefegitura. Kandi Kigali uwo munsi abasirikare ba leta FARC bateye ibisasu kuri stade Amahoro hapfa abantu 19 bari barinzwe n'ingabo za Minwari. Uwo munsi kandi abatutsi biciwe mu murenge wa Ngoma muri komini Kigembe muri Butare. Umurenge wa Ngoma ubarizwa mu karere ka Nyaruguru ariko mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi yabarizwaga muri komini Kigembe muri perefegitura ya Butare yiyoborwaga na burugumestri Semanyenzi. Uyu murenge ufite ahantu hagera kuri habiri hicaye abatutsi benshi mu gihe cya genocide. Ahambere ni ahitwa Nkomero mu murenge wa Ngoma mu karere ka Nyaruguru ku muhanda wa kaburimbo Huye Kanyaru hicaye abatutsi benshi. Mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi hari abahacaga bashaka kwambuka bahungira i Burundi. Abatutsi bari bamaze kuroko ku bwicanyi bwo muri za komini Mubuga, Gikongoro, Cyahinda, Rwamiko ndetse n'abari batuye mu Nkomero bashakaga guhungira i Burundi banyuze ku mupaka wa Kanyaru. Byari kuwa 16 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994.
bageze ku mupaka babuzwa kwambuka bajya mu kibaya cy'Akanyaru. Bukeye bwa ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 bavanyeho basubiza inyuma babazana ku kibuga mu nkomiro. Uwo munsi Perefe wa Butare Habyarimana Jean Baptiste yaje aho ku kibuga asezeranya impunzi ko agiye gushaka uburyo bashyirwa ahantu hari inkambi ngo babarindire umutekano, ariko nawe yasakurwaho ndetse aricwa mu minsi yakurikiye. Ku matariki ya 18 na 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 nibwo Abatutsi barenga 3,366 bari bakusanyijwe ku kibuga cyo mu nkomero bishwe bigizwe mu ruhare na burugumesire wa komini Kigembe witwaga Strato, konseye wa segiteri Ngoma witwaga Munyengango Leonari, konseye wa segiteri Fuji witwaga Beninka, konseye wa Kivu witwaga Filemo, umwarimu witwaga Mugemanshuro Godfield, umucuruzi witwaga Kaitani John n'izindi nterahamwe. Bakibara bamaze kuroko ku bwicanyi bwo mu nkomero ubwo bashakaga kwambuka Kanyiru bagiye Burundi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 biciwe mu kibaya cy'Akanyaru. Uwo munsi kandi wa tariki 18 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Abatutsi biciwe Kigembe mu murenge wa Gacurabwenge Musambira muri Kamonyi. Kigembe iherereye mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi, ahahoze ari muri komini Musambira, hakaba hari ahantu hazwi cyane mu miryango y'Abatsobe n'Abasinga. Abatutsi bari batuye Kigembe bishwe muri Mata mu mwaka w'1994 bicwa n'ibitero byari biyowe na Konseye Ndahayo. Ku munsi wa mbere bishe Abatutsi benshi basigaye bahungira mu bihuru. Nyuma kugira ngo abihishe bigaragaze, Konseye Ndahayo yavugiye ku musozi ko hatanzwe ihumure, nuko abihishe bava mu bihuru bahurira mu rugo rw'umusaza witwaga Gatarabirwa. Abatutsi benshi bemeye ko abandi bagiye kuri uwo musaza bahitamo kubasanga, noneho baba benshi barenga 100. Uwo munsi bahahurira ari benshi nibwo Konseye Ndahayo yazanye igitero kinini nko mu masasa b'icyo gitero cyarimo n'abasirikari. Ibitero byarigabanyije ikindi kijya ku Batutsi bari bagiye ku wundi Mututsi witwaga Kabira. Igitero cyarabazamukiye bajyana ku muhungu wa Gatarabirwa witwaga Vicente. Ibitero byabategetse kwicukurira Abatutsi barabyanga. Interahamwe zitangira kubacukurira, ariko ubwo no kwa Kabira batangiye kwica. Icyobo cyo kubajugunyamo batangiye kugicukura saa 8 batangira kubica mu masaa 11. Batangiye kwica bahereye ku bana b'abahungu, bambura imyenda ababyeyi, noneho bagahambiranyaho abana nk'uhambira inkwi, noneho abicanyi bakikorera abana nk'uwikoreye umutwaro bakajya kujugunya muri cya cyobo ari bazima. Barishe barangije abana bagera no ku bantu bakuru barangije cya cyobo baragitaba, nubwo imirambo yabaye myinshi ntikwirwe muri icyo cyobo imwe igasigara hejuru. Abantu bibuko cyane muri ubwo bwicanyi n'uwitwaga Abdurahman w'Imusambira, Konseye Ndahayo, Filipo na Yanwari. Nyuma ya Jenoside Abatutsi bose biciwe Kigembe niho bashyinguwe, ariko nyuma baza kwimurirwa mu rwibutso rwa Kibuza. Kandi uwo munsi nanone wa tariki ya 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Abatutsi biciwe ahitwa ku rutare rwa Barenga muri Kamonyi ni kuri Nyabarongo. Uru ni urutare rushashe neza hafi y'uruzi, amazi cukuye munsi ku buryo ugeze muri iyo ngobe yarwo adashobora kuvamo. Ikindi aho ngo hafite ubugari bunini, Abatutsi benshi bikarangara na Musenyi niho babajyanaga kubicira. Tariki ya 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kandi hatangijwe ubwicanyi rw'ezamenyo naho ni kuri Nyabarongo muri Kamonyi. Ubu ni muri Nyabitara kagari ka Marembo, naho baharoheraga abantu benshi cyane baturukaga kirwa ya Kayenzi. Utu duce duherereye mu murenge wa Ngamba, akarere ka Kamonyi turi ku nkombe y'uruzi rwa Nyabarongo. Kera hakaba hari muri komini Taba yari yobwe na Akayesu Jean Paul, wakatiwe n'urukiko rwa rusha igifungo cya burundu kubera icyaha cya Jenoside. Aha niho hantu harohewe Abatutsi benshi batuye uwo murenge, ariko saba gusa kuko abandi Batutsi bakoreshwaga ibirometero n'ibirometero babakuye muri komini Kayenzi n'ahandi bakaza kujugunywa muri Nyabarongo. Ubu bwicanyi bwatangiye kuva ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kugeza mu mpera za Kamena mu mwaka w'1994 FPR ifasha ako gace. Abaruhaga muri Nyabarongo babaruhaga batabisha ahubwo babaziritse amaboko. Umubare w'abajugunywe muri Nyabarongo aha muri Ngamba ni munini, kuko hanyuzwaga Abatutsi birukoma Kayenzi na Ngamba. Abagize uruhare cyane muri ubu bwicanyi bw'Ingamba kuri Nyabarongo twavuga Mutijima wakoraga kuri komini yari sekretari, ruvuga Masiriro yari umudepite, ariko ntabwo yarengaga kuri komini cyane ngo ajye mu cyaro, rurangirwa ari umupolisi. Twagira Yezu Vincent bitaga Kagozi, Mbarubukeye mwarimu, Manyukane, Rumumba Samuel, Munyaburanga wari umwarimu, Munyankumburwa, Hategeka wari umwarimu Marembo, Nsengeremye wari konseye, Ndahayo wiyise Pirato, Kayibanda, ntari zaboneka n'abandi. Kandi nanone uwo munsi abandi Batutsi biciwe mu ishyamba rya Karutara hari hareswe Kibihanga muri Kamonyi. Iri shyamba riherereye mu kagari ka Muyange umurenge wa Kayumbu. Aha hiciwe Abatutsi bagera mu 100 barimo abo mu miryango y'Abasinga yari ituye aho ngaho, ndetse n'abandi bagendaga bava hirya no hino. Ku itariki ya 19 nibwo Abatutsi bari bagerageje kwisha muri iri shyamba batatswe n'ibitero by'interamwe zo muri Rutobwe n'izindi zari ziturutse Nyabikenke. Aba bantu bishwe urupfu rubi cyane bicishwa imihoro n'amahiri. Nyuma yo kwica babajugunye mu cyobo cyari kirimo abandi, bashyirwa mu miringoti yo muri iryo shyamba. Nyuma ya Jenoside imibiri yari yarajugunywe muri iryo shyamba yarataburuwe,
iratunganywa ishyingurwa mu cyubahiro mu rwibutso rwa Kibuza mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi. Uwo munsi kandi wa tariki 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Abatutsi biciwe muri santire Kamonyi ahitwa ku Masuka. Iyi santire ya Kamonyi iherereye mu mudugudu wa Kamonyi kagari ka Nkingo umurenge wa Gacurabwenge ariko kera hari muri komini Taba. Kuri iyi santire iturutse ku muhanda wa kaburimbo kugera kuri iyo santire ya Nturo hicwa Abatutsi benshi muri Jenoside. Iyo santire kandi ifatanye n'agasozi kitwa Nyamugari kari gakambitsemo impunzi zari zaravuye muri komini ya Kivuye Ibyumba, hakaba hari icyo Abatutsi bigizwe mu ruhare n'izo mpunzi. Ubwicanyi ugabaye kuva ku matariki ya 19 mata mu mwaka w'1994 hari bariyeri zijya kwegerana, imwe iri kuri kaburimbo n'iri inyuma ya paruwasi ya Kamonyi. Hari umunsi wakusanyijweho Abatutsi benshi batuye ku Kamonyi ndetse n'abandi bari batuye ahitwa Kigembe, babicira hari ishusho ya Bikira Mariya iri imbere ya paruwasi. Ntibigeze bicirwa kuri paruwasi kuko umupadiri wari uhari witwa Piyo ntaho bari yanze ko Abatutsi bayihungiramo arayifunga. Aho hakomeje kwicirwa Abatutsi benshi babaga baturutse impande nyinshi, bagafatirwa kuri izo bariyeri, bakicwa bakajugunywa mu byobo byacukuwe mu ishyamba. Uwo munsi kandi nanone tariki ya 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 habaye ihicwa ry'Abatutsi kuri paruwasi Mushishiro muri Muhanga. Bariyeri y'abicanyi yari iburinga kuri santire ya Kabadaha mu kagari ka Munazi mu murenge wa Mushishiro mu karere ka Muhanga mbere ya Jenoside hari muri komini Buringa. Kuva tariki ya 9 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 mu mudugudu wa Kabada hari naho hari hubatse ibiro bya komini habanje guhungira Abatutsi bari baturutse muri komini Kibirira. Mu minsi ikurikira hahungira Abatutsi bo muri iyo komini. Burugumestre wa komini Buringa yaherekeje Abatutsi bose bari bahungiye kuri komini Abajyani Kabgayi. Nyuma yo kubahungisha uri asista Burugumestre Ntabashwa Yohana ari nawe wayoboye ubwicanyi bwakurikiyeho. Aho rero hashyizwe bariyeri ikomeye y'abasirikari. Kuva mu matariki ya 10 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 kuri iyo santire ishyirwa kuri moteri yari ihari ya Karamira Froduari. Karamira ni nawe waje gutanga intwaro zakoreshejwe mu bwicanyi bwakorewe Abatutsi aho ngaho. Iyo bariyeri yari igamije kwica Abatutsi baturukaga impande zitandukanye harimo n'abaturutse Kigali n'ahandi. Kuri iyo bariyeri hicwa Abatutsi bari hagati y'ijana na 180 bakajugunywa mu cyobo cyari kuri iyo moteri ya Karamira. Ubusanzwe cyari kigenewe kujugunywamo ibisigazwa by'amatungo yabagwaga ngo avemo inyama zakoreshwaga kuri iyo moteri. Abakuyemo iyo mibiri basanze imibiri ivanze n'amababa y'inkoko n'ibindi byinshi. Uretse abo Batutsi biciwe aho ngaho, hirya no hino muri komini Buringa hari izindi bariyeri. Twavuga bariyeri iri ku biro bya komini Buringa, bariyeri iri muri Munazi, bariyeri iri kuri Sagiteri Nyagasozi, bariyeri yari ahitwa kuri Nyagaku yaguyemo abantu benshi bishwe n'impunzi zari zaraguye Buringa, hari bariyeri ahitwa Rwigerero hafi y'akagari, indi bariyeri yari Rwigerero ku isoko. Hari kandi bariyeri iri kuri paruwasi ya Mushishiro yashyizwe n'umupadiri w'umurundi witwaga Nduwabike Jeremy. Bariyeri yari ahitwa Namarukara gata kuri Nyabarongo ahitwa Mukarombozi, hari bariyeri ahitwa Rwasare na Matyazo n'izindi. Izo bariyeri zose zaguyeho Abatutsi batagira ingano. Abataraguye kuri izo bariyeri bajugunywe muri Nyabarongo. Bamwe mu bazwi cyane bagize uruhare muri Jenoside aho ngaho ni Ntabashwa Yohani wari asista Burugumestiri, Karamira Froduari, Gasiribanyi Alexi, Munyankumburwa Foste, Kamonyo Fideli, Mutimura Claveri, Padiri Nduwabike Jeremy, Depite Majoro ukurikiye Yezu Jean Damascene, Nyaminani Felice wabaye Burugumestiri wa Buringa, Sebazungu Sirire wakoraga muri Electrogaz Kigali n'abandi. Kandi nanone uwo munsi wa tariki 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 habaye icwa ry'Abatutsi muri komini Kayenzi mu duce twa Gitwa, Gashinge na Kirwa muri Kamonyi. Kuva mu matariki 16 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 nibwo ibitero byo kwica Abatutsi byatangiye ahitwa Gitwa mu kagari ka Kirwa muri komini Kayenzi. Abatutsi bari bahungiye ku mugabo w'Umututsi wari diregiteri w'amashuri ya Gitwa witwaga Ugira Sheuja Felicien. Barwanyije ibitero kuva ku itariki 16 mata byaturukaga imusasa muri Gakenyi, ariko ibintu byaje gukomera ari nuko n'abanyakayenzi batangiye kugaba ibitero ku Batutsi. Igitero gikomeye bakigabye itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 Abatutsi bagisubiza ariko hategurwa ikindi gitero gikomeye cyabanjirijwe n'inama yabere ku kibuga cya primaire ya Gitwa yari yobowe n'uwitwa Nkundiramye Alphonse ndetse na Munyakazi Leopold. Icyo gitero kije Abatutsi barakibonye bajya mu ishyamba bita Beyite, abandi bajya ku rugo rw'Umututsi witwa Kajugiro. Gitero cyaraje kibiciraho bahungiye ariko abenshi baguye muri iryo shyamba rya Beyite. Abagize uruhare cyane mu bwicanyi bwabereye aho muri komini Kayenzi barimo Burugumestre Mbarubukeye Jean, ariko abakoze ubwicanyi ikirwa n'impabarezi Rwagakwandi, Hitimana Jean Damascene, Ngendo Ruticumugambi Aloyzi, Nzabanita Sirire, Nkundiramye Alphonse, Uwayezu Leonidas n'abandi. Uwo munsi nanone wa tariki 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 habayeho ubwicanyi bwakorewe Abatutsi bari bahungiye ku biro bya komini Muko muri Nyamagabe. Tariki ya 7 mata mu mwaka w'1994 hishwe Abatutsi bageze ku 10 kuri paruwasi Gatolika ya Mushubi muri komini Muko perefegitura ya Gikongoro. Ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994
Abatutsi benshi bahise batangira guhungira ku biro bya komini Muko, ariko igice kinini nabo bahungiraga kuri Paruwasi ya Kaduha kuko bari bamaze kumenya ko Burugumesitiri Kayihura Albert yagize uruhare mu kwica Abatutsi bari muri Paruwasi ya Mushubi, bakumva ko batakwizera umutekano. Abatuye hafi batashoboraga kujya Kaduha bakomeje kubahungira baturutse mu masagiteri ya komini Muko, ndetse n'agace ka komini Musebeya kuko ibiro bya komini byari byubatse hafi y'urugabano rw'ayo makomini yombi. Aho ku biro bya komini Muko bari bijeje impunzi ko bazirinda n'abari bihishe mu bihuru bajyayo, kandi bwari uburyo bwo kubegeranya. Ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 nibwo haje igitero kiyobowe n'umwicanyi witaga Rukokoma, kiza kiririmba ngo murashaka iki, bagasubiza ngo ni inyenzi. Ziherereye he? Kuri komini Muko. Murazishakira iki? Kuzigandagura. Icyo gitero ntabwo cyagizeho kica kuri komini kuko abari babarenze banze kubatanga kubera impamvu impunzi zitahise zimenya. Icyo gihe Burugumesitiri Kayihura Albert, Musonera wari diregiteri w'amashuri abanza, Rukokoma n'abandi bahise bakora inama babiranya ko babanza kwica abagabo n'abagore n'abana bakazabica nyuma. Abari bagize igitero bahise bataha impunzi zigira ngo zirokotse uwo munsi. Nyuma y'igitero kire kigiye kubategera hitwa mu Gashwati, abagabo n'abahungu bapakiye mu modoka eshatu babishyika ko bajyanywe Kaduha kuri Paruwasi, ngo kuko imushubi nta mutekano wari uhari. Bageze ku birometero nka bitatu ahitwa mu Gashwati, basanze igitero cy'abategiye babicisha intwaro gakondo ku buryo harokotse umuntu umwe gusa wabacitse. Abandi ntibashoboye kubacamo kuko abicanyi bari benshi bagose imodoka. Abagore n'abana bari basigaye kuri komini bahabaye mu buzima bubi cyane. Abagore bafatwa ku ngufu, nabo baje kwicwa ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'1994. Icyo gihe haje igitero kiyobowe na Munyari Hamye Pascal wari responsable wa Serire Mushubi, gitwara abagore n'abana bagera kuri 500 kibajyana kubicira ku kigo nderabuzima cya Mushubi. Mu bari ku isonga mu gushishikariza abaturage kwica Abatutsi ni superfegitura ya munini wavukaga muri komini Muko witwaga Biniga Damiani. Burugumesitiri wa komini Muko Kayihura Albert, Musonera Etienne wayoboraga amashuri abanza ya Rugano, yakatiwe n'inkiko gacaca igihano cy'igifungo cy'imyaka 15. Abakonsena ba responsable barimo Hakizimana wari konse wa Sovu n'abandi, abamamaye mu bwicanyi ni Sekanyambo, Mubera Ndinda, Mbaraga, Habimana, Kenyamanza, Rukokoma, Munyabihami, Munyembaraga, Sebera Ruizi n'abandi. Urwibutso rwa Jenoside kuri Abatutsi rwa Mushubi rushyinguyemo 212,152 bazize Jenoside kuri Abatutsi. Nanone kandi uwo munsi wa tariki 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 hari Abatutsi biciwe Nyakanyinya mu murenge wa Mururu muri Rusizi. Aho Nyakanyinya ubwicanyi bwari bwaratangiye tariki ya 13 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994, uwo munsi haje igitero cy'interahamwe nyinshi zari zivuye i Mururu. Barahageze batangira kwica n'ubugome bwinshi bakoresheje grenade, imbunda n'intwaro gakondo. Kuwa 19 Mata mu mwaka w'1994 nibwo interahamwe zagarutse ziza gutsemba burundu inkomere n'abandi batari babashije guhunga bagira ngo ubwicanyi bwarangiye. Nanone kandi tariki ya 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Abatutsi biciwe Nyamukumba mu Ruhango. Hari mu nzira igana mu Ruhango hari ahantu mu kabande hiciwe Abatutsi benshi cyane kuko impande zose bari bagoswe n'interahamwe kandi hari bariyeri zikomeye cyane. Bukeye bwa ku itariki ya 20 Mata mu mwaka w'1994 umugambi wa Jenoside wo gutsemba Abatutsi warakomeje mu gihugu cyose, mu ntego ihambaye yo gutsemba Abatutsi bose bagashiraho ku buryo batari gusiga n'uwo kubara inkuru. Uwo munsi rero habaye bumwe mu bwicanyi bwakorewe Abatutsi muzahoza ari perefegitura za Butare cyangwa Guna Gitarama. Uwo munsi Perezida Theodore Sindikubwabo yabona leta y'abicanyi y'isi y'abatabazi yiteguye Jenoside ikanayishyira mu bikorwa, bakomeje gukangurira Abahutu gutsemba Abatutsi. Uwo munsi wa tariki 20 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Perezida Sindikubwabo Theodore yagiye muri komini Ndora na Shyanda, aho yavukaga ubu ni mu karere ka Gisagara, akangurira Abahutu kurimbura Abatutsi. Kuri uwo munsi kandi mu mujyi wa Butare, Perefe Nsabimana wari warayiyimitswe na Sindikubwabo yakoresheje inama ya perefegitura, ikaba yari igamije gutegura uburyo Jenoside yagombaga gukorwa muri perefegitura ya Butare. Nanone abandi Batutsi biciwe kuri kiriza ya Mugombwa muri Gisagara hagati ya tariki 19 na 20 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994. Kuri kiriza ya Mugombwa mu karere ka Gisagara hari hahungiye Batutsi b'ibyara makomini ya Muganza na Kibayi, Nyaruhengeri n'abari batuye ku musozi wa Nyange hafi y'akagezi ka Kabugobogo. Gusa Padiri mukuru wayo Titiano Pagolaro w'Umutaliyani yafungiranye Abatutsi mu kiriziya, imiryango yose ayishyiraho ingufu raha imfunguzo umucuruzi w'umwicanyi wo muri santere ya Mugombwa witwaga Byiyi Ngoma. Interahamwe n'abasirikare bahageze baciye imiryango ya kiriziya bakoresheje imbunda na grenade, bazana lisansi baratwika. Kuri Paruwasi ya Mugombwa haguye Abatutsi bagera ku 26,777. Abayoboye ubwicanyi muri ako gace n'Indayambaje Eri wari Burugumesitiri wa komini Muganza, Singira nkaho Viateri wari konseyi, Rwakaronkano, Byiyi Ngoma, Bigirimana Petero wari umuserire, Mukundi Yohani wari ukuriye Interahamwe, Kabirigi Antoine,
Habiyambere Celestin, Mbarushimana Emmanuel, Munyaneza Tobari n'abandi, kandi hari inkambi y'impunzi z'abahutu b'Abarundi mu kagari ka Saga, nazo zagize uruhare rugaragara mu kwica Abatutsi b'Imugombwa. Izo mpunzi z'Abarundi zakoze genocide, zafashwaga n'umufurere w'umubiligi witwaga Costa Julius Gottschalks alias Stan wo mu muryango w'abafurere b'urukundo bo muri groupe scolaire Butari. Uyu mufurere rero inshuti ya Burugumestre Ndayambaje na Nyiramasuhuko akaba yaranagiye muri ICTR mu mwaka w'2008 gutanga ubuhamya bwo kubashinjura. Frere Stan yagize uruhare mu gufatanya n'abajenosidere kwica impunzi z'Abatutsi zari muri kiliziya ya Mugombwa. Muri Nyakanga mu mwaka w'1994, Frere Stan yavuye mu Rwanda ajya Kigoma muri Tanzania hashinga ishuri ry'impunzi z'Abanyarwanda, akagena ryakiramo inshuti ze z'abasirikare ba ex-fari n'abanyapolitiki barimo abakoze jenoside. Raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye yasohotse ku itariki 26 Ugushyingo 2009 ese akarongo kabiramye 2019 akarongo kabiramye 63 yagaragaje Frere Stan ko ari umwe mu bihaye Imana bakomeje gufasha FDLR mu mugambi wayo wo guhungabanya u Rwanda. Irinda yambaje akatiwe igifungo cy'imyaka 47 y'igifungo n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Nanone kandi uwo munsi habaye ihicwa ry'Abatutsi barahitwa i Buseka nka mu murenge wa Nkanka muri Rusizi, ku cyambu kiva Nkanka kijya ku nkombo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aho habwe Abatutsi bishwe bahunga bajya muri Zaire, abandi bakaba barabakuraga mu ngo zabo bakajya kubicira ku Kivu. Aha hantu nta bariyeri yari hari, ahubwo interahamwe zo mu kagari ka Kangazi iyo zabonaga Abatutsi bahunze zahitaga zivuza induru zikamanuka. Ku Buseka nk'Abatutsi ba mbere bahiciwe ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kugeza mu mpera z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'1994, interahamwe zaho zicaga Abatutsi n'ubugome bwinshi, kuko hari abo bahambiraga amaguru n'amaboko bakabajugunya mu Kivu, abandi bakabatema amaguru bakabakuramo amaso bakabata mu Kivu bakiri bazima ngo barebe uko bapfa. Uretse kandi Buseka nk'uwo munsi wa tariki 20 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994, abandi Batutsi biciwe ahitwa ku Rutabo hari hariswe CND n'umurenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango. Aho hantu hari haraco ku icyobo kinini cyane baruhagamo Abatutsi bamaze kwicwa, ndetse hari nabo baruhagamo ari bazima. Iki cyobo cyacukuwe hafi y'amashuri abanza Rutabo gicukuwe n'umwarimu wahigishaga witwa Gasabimana Jacques, akaba yari perezida wa CDR muri komini Ntongwe. Akaba yaravugaga ko ari icyobo cy'ubwiherero. Abatutsi biciwe ku kibuga cy'ishuri bari baturutse muri komini Ntongwe, Mugina mu Bugesera n'ahandi. Nyuma yo kwica babajugunye mu cyobo hamwe n'abandi biciwe kuri bariyeri zitandukanye no mu nkengero, icyobo bakise CND ngo basange bene wabo b'inkotanyi, bishwe n'abajandarume. Interahamwe n'impunzi z'Abarundi zari mu nkambi ya Nyagahama. Bamwe mu bicanyi babigizemo uruhare rukomeye barimo Burugumestre wa komini Ntongwe Kagabo Charire na perezida wa CDR Nsabimana Jacques ndetse n'abandi. Kandi uwo munsi wa tariki 20 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994, Abatutsi batagira ingano biciwe kuri paruwasi Gatolika ya Nyumba muri komini Gishamvu muri perefegitura ya Butari. Igishamvu hari kiliziya ya Nyumba, seminari nkuru ya Nyakibanda na komini Gishamvu na superefegitura Busoro. Kandi iyo komini niyo yavukagamo Jean Kambanda wari minisitiri w'intebe wa leta y'abicanyi yise y'abatabazi yateguye genocide ikanayishyira mu bikorwa. Aha rero hahungiye Abatutsi baturutse muri komini Kigembe, Runyinya, Nyakizu, Rwamiko, Mubuga na Gishamvu baraswa n'imbunda zari zishinze ku misozi yo hakurya ya Nyakibanda. Hagwa bari hagati 2025 n'30. Abamamaye muri ubwo bwicanyi ni Kambanda Pascal wari Burugumestre wa komini Gishamvu, Simba ari kuri Asiere wari superifu wa Busoro, Nzavuga Jean Pierre Celeste wari assistant medical ku kigo nderabuzima cya Busoro, Kubwimana Rora wari umwarimu muri groupe scolaire. Muri genocide yagizwe superife kuri perefegitura, Nshimiyimana Alex yakomokaga ku Gisenyi wari umukozi wa Minitrape. Yamuremye Vianney wacurishije udushoka twisha dukwiza mu baturage, Gatabazi Evariste wari umushoferi wa komini, Kubwimana bitaga Cyuma wari konse wa Gishamvu, Nyamwasa Joseph wari umupolisi wa komini Gishamvu, Bushize Mpumpu Jean wari konse wa segiteri Shori, na Mahungu Marito wari umuzamu ku iposta, Murara Gabriel wari umuganga Butare. Abatwa bayobowe na Tabaro baturutse ku Kibuye cya Shari bari Rwanda Mariko wakoraga kuri Banki ya Kigali na murumuna we Ndayisenga Samweli, na Sekimonyo wari ufite imbunda warasha Abatutsi benshi. Kandi mu iseminari nkuru ya Nyakibanda hishwe abapadiri b'Abatutsi, abaseminari b'Abatutsi n'impunzi z'Abatutsi zari zahahungiye. Mu bagize uruhare muri ubwo bwicanyi harimo Padiri Tadeyo Rusingiza Ndekwe ukomoka Ikibeho, akaba yari umwarimu muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Kandi nanone uwo munsi wa tariki 20 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994, abandi Batutsi biciwe kuri ADEPR Shagasha Gihundwe. ADEPR Shagasha rwari urusengero rw'abarokore b'abapantekoti kandi rwasengerwagamo n'abakristu benshi harimo n'Abatutsi benshi, akaba ari nayo mpamvu Abatutsi bahahungiye. Ubwo Batutsi bahungiye hano n'abana n'abagore, kuko abagabo iyo bahagira bari kwicwa. Muri uru rusengero hahungiyemo abagore n'abana bagera kuri 60, bakaba baratangiye kuhahungira guhera ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994. Abatutsi batangiye kwicwa no gutwikirwa amazu muri uru rusengero nubwo haguyemo abagore n'abana. Ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994,
nibwo haje igitero simusiga. Iki gitero cyaje n'imodoka kivuye ku nkanka, bakaba baraje bazanye lisansi yo kubatwikira mu nzu kubw'amahirwe irameneka batabatwitse. Nero mu buryo bw'ujicara ubuzo rihambaye n'umuhoro ntagereranywa, batutse batagira ingano mu duce dutandukanye mu Rwanda nk'uko natugarutse muri iki kiganiro barishwe kandi bicwa nabi, ndetse bapfana agahinda gahambaye ko gupfa nta kirengera bafite, kuko leta yakabarinze niyo yabishe, abaturanyi bakamiye nibo babishe, abatutsi bapfanye intimba ihambaye. Abo bose rero kuba ari mu ngeri zose bazahora bibukwa nk'inzira karengane bishwe bazira uko bavutse gusa. Abangabo bateshejwe gaciro mu buryo bushoboka bwose, barashinyagurirwa bihambaye, ariko uyu munsi tubagarutsemo kubasubiza gaciro bambuwe nk'abantu kandi amateka atazigira yibagirwa, kuko na jenoside bakorewe izagwa mu mateka y'isi nk'ikintu kibi cyabayeho mu mateka y'ikiremwa muntu, kandi rwose abatutsi bishwe ntabwo u Rwanda ruzabibagirwa. Ariko nanone n'ababishe n'abamateka zagumana ubugwari bwabo bwo kwica inzira karengane zitabarwanya z'abanyantege nke. Niyo mpamvu amazina yabo nayo azakomeza kugarukwa nk'uko twabikoze muri iki kiganiro nk'abahemukiye u Rwanda. Nuko nsoje iki kiganiro rero nshimira mwese twabanyasigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu. Byinshi mwakurikiye muri iki kiganiro byavanywe mu gitabo cyiswe Rwanda 1991-1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, cyashyizwe hanze n'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside CNRG mu kwezi kwa gatatu mwaka 2021. Uwo bategura iki kiganiro mwakurikiraga ni Bizimana Christian, n'ugiye wakibagejejeho nitwa Rike Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde.